None se muvandi, uje gukora iki hano ko nta bishingwe biharira? None se muvandi, umbonyemo umuntu utwara ibishingwe? Ebola mu Burundi ukayibona, mu Rwanda ukayisanga Kongo. Iki gicucu ngo mfite ikibazo cyo mu mutwe, umbonyemo trauma, hari ibinini byo kwa Ako garafe, ndumva untera y'induru unonganira hejuru. Njye naje mu kabari cyangwa naje gusura chérie wanjye? Naje mu rukiko se? Reka da. Naje mu kabari se? Reka da. Kureba match se? Reka da. Gusa rero umpa mu mata amagambo. Bombo clap. Aha nanjye ntubimbaze. Aha wasanga hari inka z'imanga mwororeye mu nzu, nanjye ntubimbaze. Reka dutegereze ariko turebe umusaza waha amazi yajyanye, ashobora kuba agiye no gutorosha none mudaheruka no gukora. Agashahara kabonetse. Ah, umufuka harimo akantu. Emerera dusohokane. Ii. Wahora n'iki se sha wa muntu muvandimwe wewe? None ibyo naboneye iwacu nari nzi ko bitazaba no mu Rwanda. Wahora n'iki ko twatewe n'igisambo? Ahubwo kuri za mbunda 800 ufite, itwazemo 82. Bombo clap. Kugira ngo ko ibyo ndi kukubwira atari amakabya yanjye, kuko nkunda kugira amagambo menshi, reka mpite ngwa mu shiki wanjye abikwibwira. Bombo clap. Umushize umva kadogo, ya mazi nakubwiraga yazane, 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 mwereke hano, kuko mbonye umuntu ngiye kuhira. Mbere yo kubanza kuvugisha sister wanjye, amubwira ubugambo buterekeye kuba yakwemenya, amujyanye mu ipantaro, mu ikoti, amenya rimwe mutwaye. Ubwo uzana amazi abanza anywe, arambwira inda yabaye nk'igikeri, nta mbunda ho gahambirwa. Ntabwo garafe igihe togoteye nk'imashini isika ibigori cyangwa imyumbati itumye, ubu ntabwo uruhu. Ubwo se ndashaka kumenya uwo sister wawe uvuga byonyine, nubwo nakwitahira ntiyankurikire. Ariko yagukurikira sawa, gukurikirana icyo ubwo butabuleti waranse ko nabwo wabutiye, ushobora kuvuga ko toka we zana amazi uvana vuba sohoka. Bombo clap. Ahubwo wayazanira iki cyarasaze hano. Bombo clap. Watebutse ariko. Itonde rwose, ndaje. Ariko sha garafe, utambere bitageze mu magera byonyine, ntiwabanza ukagera umuntu ari ku isi. Wigenge aka ka 15 k'amazi nabikubwira ngo gukina waje urakanywa, nta n'ibyo kwirirwa uvuga amagambo menshi. Ubundi kwanza amategeko. Amategeko ya mbere mu rugo, kuhagera utari umuryango ucika ukuguru, uranyumva? Bombo clap. Ijwi rwikangasa, iryo ni irya mbere. Irya kabiri cyangwa irya kane kuzamuka kugeza ku rya 10, iyo uhageze noneho ugiye no gutereta, noneho n'uterese akaburo, icyo gihe n'umuntu agenda. Bombo clap. Ahubwo wakira muri akacumi k'amazi, naho ngiye kuba. Bombo clap. Bampaye ntabwo. Ratagenda. Agatimba mbanza nkubaze. Mbaza. None se hano muri abapfumu, ko numvise uvuga itegeko ryo gupfa? Uretse no kuba wapfumikana. Gapfumura indashawe ese wa mu type ujya uba hano, ka kazi k'ubujenerali yari arimo yavuyeyo? Muravuga ntuze se? Wa wundi nyine ubwe mufite amapeti 6 ya majoro mu gisirikare, ejo bundi aheruka no kurya intare mu ishyamba. Ahubwo wowe genda mahano urebe ko ashobora kuba yaba ari intara hanze utabimenye da. Ntabwo warize nomero hano zituma nomero ze neza. Umuhamagare. Akaze muhamagare. Yibandikamo, ngera amayinite yanashiranye, ubundi umuhamagare. Wahasanga rwose. Ni izo iyi ni izo ngo muhamagare, ubundi umubaze. Jyewe ko ndabona ibintu byabereye hano Yes, uranyumva nyine mwana, uri kwa boss nyine, wa muhungu wa boss muragushaka byihuta, muragushaka byihuta. Yimubwira ati Kakabura ntukibagirwe, kakabura ntukibagirwe, kakandi karasa ntibabyumve ko mu mutwe ka Asha bro, wasanga kagabo uri kunkangisha gatandusha n'ibi cyangwa batandusha n'amapeti mu gisirikare. Tuza sha, uraje urabibona. Ariko ndabibona, mbibona he? Umva, yarateruye ibijuma, uraje ushuje ukamubona se. Byonyine akabunda mutumyeho, genda nyuze muri bunda seven, nyura mu bifaru, nyura mu ki, gusa ku kabunda ko ngako twaraburyaga kera. Ushaka ko waranyuze muri wese sha, tukurira ibigambo aho ngaho. Aha reka dutegereze ako kagabo ndebe ibintu bitagutangaza gace. Bombo clap. Bombo clap. Bro, wongera usubiremo amagambo wivugishaga wariye ng'intare ng'iki, wongera uyasubiremo. Urebe ingagari hariya yarateruye ibyuma, wongera uvuge se. Mbiswama sinaguma umukobwa wanjye nkitahira se. Bombo clap. Aha kanigendere n'undi ukwimye ibishyimbo akurinda imisoro. Aha mbintu uzabirye n'ahandi. Okay, ndakeka videwo twakinnye niba yabashimishije. Murabona timu ngari, timu ikomeye cyane ya Ngabirano Comedy. So ibikorwa byacu mubisanga kuri Ngabirano TV Show cyangwa se Ngabirano Comedy. Ujya muri YouTube yanyu ubundi ugasharinga kabisa. Murabona ko ari timu iryoshye. Mwabonyemo Fande yaje yabishye yabuze uyu munsi, ariko ntabwo ndi bwiharire ijambo nka ba bandi nabo, reka babanze babibwire nka timu. Hano nta muntu, ndakeka nta mwana urimo. Ni mwivugire kwanza. Kora subscribe ha ukanda hasi gakeya kandi ukoraho kabiri bipfa, koraho rimwe gusa. Naje mbakina ntereta banca amazi, ariko mutazanca amazi ntabwo ariko bihora. Ah, nanjye murabizi, kora subscribe kuri Ngabirano TV Show. TV Show. Niho utukanda. Ni amazina yanjye murabizi, ni amazina ni niyo nkuru Deo from Dubai tu Kigali, nta kandi murabizi namwe ni iki ni iki. Tandukana na bya binyafu bikubeshya, irebere nta handi hasetse ni kuri Ngabirano TV Show. Ubundi nurangiza ukande munsi, link zawe turazikeneye, views byose. Nta kundi, ni Akimo wabasuhuzaga. Ciao ciao.